kose yifuza gukora amakosa ntabwo ari mu kibuga reka turebe ko rwatubyakiziza abanyamozambique barawufata ishoti rire kwa Kimenyi Kimenyi even hano rwa yaranze ibintu bigiye kuba kuko yasaga n'uwigiye imbere Calves nawe tere kubyumva kuko ni ishoti ritereye kure umuntu anavuga ko yarimo ushimishwa kuko haza kumwe gutungurana Turebera n'indi igomba kuragiza n'umukino nayo ihita ishaka amatike kuko uwa mbere afite umukino ukomeye ugomba kubera muri Cap Vert ubwo ikipe ya nabo barakora urugendo kuko urakira mu rugo uhita usohoka ari nako byagenda Zambika ariko akaba ntakana ndetse n'abantu bakunda umupira cyane ko mino minsi twabonye amakipe yawo yagiye azamuka twabonye za Liga Musulmana do Maputo za jana mu byakunda reka turebe umupira wa Rwanda y'abanya Mozambique barawufata reka turebe Mozambique maze kwambuka ikibuga hagati Mozambique umupira batanze ku ruhande rw'uburyo ngo ni ugutegeza kuri fiti no murenga umupira reka turebe byiza cyane byari bikomeye urabona ko abafana Stade Saint-Petu buzuye ariko ku rundi ruhande Irene niwe watubwiraga ati bakomeye kuko bafitemo abakinnyi bakina muri za Bulls ndetse na Zaire ariko bagarura mu Rwanda tariki ya 17 bagomba gukina umukino wa kabiri n'ikipe ya Katibunya kuri stade ya Kigali reka turembere wari umutima wa ekipe babisaba kwitonda cyane kuko isaha n'isaha bashobora kubatsinda urangaye so bafite akazi gakomeye cyane ntabwo ni Cipriano kwinjira mu izamu ry'ikipe y'igihugu Amavubi kuko inshuro zose bagezeyo Amavubi defense yayo kugeza ubu ntabwo bari barangara baraba ba mbere uwo ni rwatubyaye umupira ushyira muri corner ikona zamaze kuba nyinshi kuko umuntu avuga ko bimaze mbaza mu kanya Prince ni igitutu kumwe yatanze umupira ku ruhande rwa rugore ku mupira mu rubuga reka turebe niba ari cyavamo ariko biba byiza cyane kuko umupira ukaba urenze niko bavuga ko abakinnyi babanjemo umukino uheruka mu hamagaro wo kugarira cyangwa se bita ba defensive midfielder Prince uyu munsi birinze kuvunika ko bafite iminsi mike kugira ngo bakine n'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ariko icyo ngicyo sintekereza ko ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi yo ishobora kubigenderaho nk'iri ni akanyamuneza baritwaye neza abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport baje muri camp y'ikipe y'igihugu uyu munsi n'iminsi umuntu avuga ko ari icyo kizere reka turebe niba ikufara ikintu kivamo ariko akaba bibaye byiza ku ruhande rw'ikipe y'igihugu Amavubi reka turebe Mozambique isubiranye umupira mu kibuga asubiza inyuma kugira ngo baze gutangira gukoma by'ukuri abakinnyi bari benshi b'Amavubi umupira muremure kuri nomero 17 akaba ari Edison Andre Stoa ariko umupira birimo no gutuma habaho amakoroneri menshi ibyo byose ni ikipe iri mu rugo hari avantaje mu by'ukuri ikipe ikabanza ikakwinjirana mu minota 45 y'igice cya kabiri biba bigiye bigenda bigorana cyane biragorana penalti y'ikipe y'igihugu ya Mozambique wabonaga ko mu kanya abakinnyi b'ikipe y'igihugu ya Mozambique ba reklamaga berekasintekereza ko yamaze kwerekana ko ari penalti ashobora kubihakana ahangaha byarangiye reka turebe niba uyu ni rwatubyaye Abdul urabona ko Edson yari yamaze kureklama ko ari penalti reka turebe ni umupira rwatubyaye Abdul wari ugerageje urugamba rukomeye ku munota wa 27 penalti igiye guterwaho haracyari iminota myinshi haracyari igice cya kabiri Edison Satoya tayari igitego cyamaze kwinjira kuri ikipe ya Mozambique igitego kitsinzwe na Edison Andres Toy yavuga ko ni kare haracyari kare haracyari amahirwe yo kuba iminota igera kuri 60 yo kugira niba igitego cyaza kwishyurwa gusa nanone ni igitego kije kare ku ikipe y'Amavubi yagejeje cyangwa se ubonaga ko iri kugerageza kwirinda gutsindwa kare mu gice nk'iki ngiki imyugariro ati ntabwo ngo ikosa rye rivuyemo penaliti nko kuri rwatubyaye ni iki bagomba kujya tekereza ubu nta byinshi utekereza ko bibaho ahubwo uhita utangira ko ugerageza kujya utabyibazaho cyane ukava muri match ahubwo ugashaka ukuntu wakirinda ayo makosa nanone kandi ni ibintu bibaho ushobora no kubona turishyura bikagenda neza Ndaruro barakomeza bataka izamu ry'ikipe y'igihugu Amavubi babashyiraho pressing bise binabyarira
iyi penalty aha rero icyo Mavubi agiye gukora nabo no gushakisha uburyo baza kwataka izamu y'ikipe y'Uganda Mozambique bitabaye ibyo nibakomeza kuguma inyuma bishobora kuza kubabyarira gukomeza gutsindwa ibindi bitego bivuye mu makosa baba bakoze reka turebe n'ubundi barinjira mu rugo rw'Amavubi igitego cy'akabiri inyuma mu nota igitego cy'akabiri cy'ikipe y'Uganda ya Mozambique Mozambique ubihaye akazi ikipe y'u Rwanda Amavubi gitsinzwe na Stelio Ernesto Mozambique irimo iraha akazi ikipe y'u Rwanda Amavubi aha birasaba Mashami Vincent gushaka uburyo bakuru umupira imbere y'izamu y'ikipe y'u Rwanda Amavubi bagashaka uburyo bataka izamu y'ikipe y'u Rwanda Mozambique abafana bo ni ibyishimo ni ngombwa kuko bari mu rugo n'umutoza uri mu kazi ke gashya mu ikipe y'u Rwanda Mozambique n'umutoza icyambere agomba gukora ni ukwemeza abafana b'ikipe y'u Rwanda Mozambique aho batangirira urugendo hano mu rugo gusa sinzi niba hava urebye aho yarahagaze ya gutanga umukinnyi utanze umupira ndetse n'uyu mukinnyi Erasto uwakiriye ubwo kwa muri Afurika nyine atari vali nabyo byaba ikindi gusa n'umupira wateranye fitina umbarenga ibitego bibiri umuntu yavuga ko twavuga mu kanya birashoboka ko rimwe na rimwe igitego nka myuguru kuri ayiti umupira reka turebe umupira muremure akature niba hari ikintu yaza kubyaza ariko bati warariye Edson uri gutanga akazi Mane kuki atigaragaza bati Sadio Mane se yaba ari gutegereza kureba ko batwara Premier League umupira afite na umbarenga ateye ariko myuguru w'ikipe ukajya aho ushaka cyangwa ukanajya mu izamu aha bisaba n'umuzamu kuba maso cyane urabona ko umupira wigiriye hanze bahita wambura neza cyane Amavubi kugeza muri minota ntago bari bakora uburyo nibura bwabageza muri box y'ikipe y'u Rwanda gutakaza umupira cyane reka turebe n'umupira uhinduye n'ubundi kimenyeye varufata neza n'ubundi ubona ko hagati ya Salomon Liseki ndetse na Rwatubya Abdul ntago byari byiza cyane kuko bari bafite imyugariro umwe ndetse bishoboka mpande cyane reka rero turebe abakinnyi b'ikipe y'u Rwanda Amavubi se barakora iki nta na kimwe umuzama ise yifatira uyu mupira Rwanda Amavubi bagomba kuza kwitondera cyane ko naho haje gutuka igitego cya kabiri umupira muremure batanze ariko ntiwagira icyo utanga kapiteni Perembe ari kumwe na Mangwende aramucenga arongera ariko reka turi umupira mwiza atanze mu rubuga rw'amahina rwa Kimenyi Ive ariko uyu mukino cya kabiri hagati y'ikipe y'u Rwanda Amavubi n'ikipe y'igihugu ya Mozambique Amavubi dutegereje kuza kureba impinduka icyo baba baganiriye muri vestiaire bari bagerageje abakinnyi ikipe y'igihugu ya Mozambique ari abakinnyi ba Mozambique n'undi urabona ko baraba mbere mu kureka ipera imipira Amavubi atakaje barawuhererekanya muri box ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ahitamo kushyira hanze Salomon Nirisarike ubona ko ikipe n'abafana nabonye ariko benshi batuye nabo mu Rwanda sine bari bamejya ari gisoka katirebe Mangwende umupira ateye ko korone igitego cya mbere none ukenze cyo kubirwa bari bahererekanye nk'abanyamuryango ikipe ya Mozambique isotse neza kapiteni ahereje umunyamozambique katwebe kera kwa rwatubyaye atera umupira muremure urasanga nde bahita bawukoraho ariko Mangwende arawufata awuhereza Jacques usubiza Mangwende ahita winjirana Jacques muri corner nibura kashema nibi nakubwiraga Amavubi ugire imbere ni ibintu ubona bishoboka ko byakunde hakavamo n'igitego ukina umupira miremire ni ibintu bishoboka maso akaba umupira reka turebe Jacques Tuyisenge byiza Jacques Tuyisenge ari n'umupira ariko myugariro wo mu Mozambique bikina neza kugeza Sibomana Patrick nawe arimo arishyusha umupira muremure reka da arawurekipera neza cyane ahita butanga turebe icyo bagiye kuwukoresha nibi bagomba gukina bakina imipira miremire bayirenza abakinnyi ikipe y'igihugu amusha ab'imbere ubona ko nibura hari icyo bimo biratanga turebe Ombolenga aracyawufite arawutera umupira deuxième poteau awukoraho reka da Muhajiri Hakizimana aragerageje ariko ntabwo bikunze ko umuzamu ikipe y'igihugu ya Mozambique se ufata Ombolenga byakunze kuko akenshi igihe nyamwe ngo ni gukina arawuteye captain umupira te mubi ahita akiza izamu Kimenyi Ive ari ku mupira ujya hanze ni corner ikipe y'igihugu Rwanda ikipe ya Mozambique iza kwitonderwa kuko urabona ko noneho aho Amavubi yatangiye gukina Mozambique bari kwirinda gukina byinshi ahubwo bagaprofita amakosa y'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi iri gukora
Corner rero igiye guterwa ku rundi rw'ikipe y'igihugu ya Mozambique. Aha naho mukanya uko se fudakura makosa ntago ari mu kibuga, reka turebe ko batubyakiziza Mozambique abanyamozambique barofata ishoti rere kwa Kimenyi. Kimenyi even hano rwaranze ibintu bigiye kuba kuko yasaga n'ubigiye imbere. Calves naho tere kuvyumva kuko ni ishoti ritereye kure umuntu anavuga ko yemo ushimishwa kuko haza kumwe gutungurana. Turebera n'indi ikomeye kuragiza n'umukino nayo ihita ishaka amatike kuko uwa mbere afite umukino ukomeye ugomba kubera muri Cap Vert. Nabo barakora urugendo kuko urakira mu rugo uhita usohoka ari nako byagenze. Hari ibihugu bimwe na bimwe usanga bifite ubushobozi bwo kwibonera indege ibatwara ndetse ubundi ugasanga nta ndege bafite ku buryo bibaho kenshi kuko hari ibihugu bishobora kuba byagorwa. Urabona ko rero Kimenyi imvura yabaye nyinshi, urabona nka Kimenyi umwambaro w'ubururu wamaze guhinduka ibyondo. Urabona mu izamu rya Kimenyi uruhande rumwe rwamaze kuzura amazi, arakizaya neza Salomon Risarke katurebe awukoraho umupira awukoraho barawuhererekanya aramucenga neza cyane witness Salomo bagaruka bagatsinda ibitego bibiri binjijwe mu minota itatu, umunota wa 27 n'umunota wa 30. Ariko urabona ko Mozambique ikiri kwirinda nuko Amavubi yakwinjira muri box yabo, barashaka kwinjira muri box bagahita babambura umupira. Jacques Tuyisenge warugerageje ariko umupira bahita bamuvira indi imwe barawumwambura. Jacques Tuyisenge aracyahatana arawutera neza Ombolenga guduruka kuvuga niyo yatsinze igitego ngo afite ukuguru kwa zahabu. Reka turebe ikipe ya Mozambique kontra attack abakinnyi ni babiri ku bakinnyi batanu ariko kona yawukoze. Ndi kubona ko muri iyi minota nabo babyoroheje intsinzi bamaze kuyizera. Uyu ni kapiteni ikipe y'igihugu ya Mozambique wari uteye uyu mupira. Kahise mubona ko turi kugana mu minota nyuma y'umukino